Man, ndabona tuhageze. Noneho ibintu tugiye gukora, tugiye kwitunganya, noneho tuhagere tumeze fresh, bataduseka. Bana, ni ahangaha rero, ndabona tuhageze. Amaheruka hari imiyenzi. Amaheruka hari imiyenzi kera. None ndi kubona barashyizeho utubingo. Ni ahangaha rwose. Kabisa, ni ahangaha. Ye, noneho ndabona izuba rinameze nabi, reka nkuremo kino gikote batananseka. Izuba rimeze nabi. Ndagikuramo rwose. Muraho neza. Muraho. Mukomere. Mukomere. Ndabona tuhageze rwose. Ndabona urugendo rwari rurerure, ariko ibyuya byabarenze. Aho dutase ntuhazi? Twatereye impinga, tuminuka izindi, turongera turamanuka izindi, none turinze tuhagera, none ni amahoro pe. Noneho reka nzane agatebe mu nzu, duce akabogi tuganire. Mwari muri aha, ariko ndabona n'urugendo rwari rwabaye runini, ndabona n'inkweto yahengamye. Ndabibara urabizi. Ahubwo se ko ndeba ari we wenyine uri ahangaha, n'abandi bari bari aho? Bari aho tu, ariko Maheri niwe uhari, reka nze muhamagare umusuhuze. Maheri we! Maheri! Ugize ngwi. Yesu we! Yesu vie. Suhuza bano bantu. Abase vie. Kongo home. Muraho mayi. Mbona mwarakuze sha. Ko cyabaye mwikiwe n'ikinkotoje. Yesu we! Viye ko muri amadage ibera warahindagasa. Icyo kika cyumva kinkuka ni icyande viye. Ceceka hose. Wagiye ugira ikinyabupfura. Nta nubwo ureba ko ari abashyitsi. Aha. Bigenje ne. Ni ikigenge ndagasa. Usiko wagira ngo ni kera y'imibu. Mbega niyo mpamvu viye. Niyo mpamvu se. Amaje kubinigarega. Gusa nufata viye. Hanze kuzinjiza utuvumo ngo zitagutwara amatungo nakimibu. Ubwo ndabona ubwo hariho izuba, umuvuto arimo aragenda ahubwo mututonyanga pora pora. Ayahe matungo se? Ibyo bigambo ni iby'abashumba cyangwa ujye kuragira. Ugize ngwi nimvira ikambwe ndagasa. Nje viye muzongere kumenyera waraye. Nje nirirwa inyuma y'imbuzi, nirwa nzunguza tubya viye, muzongera umwanda nk'uwo nguwo. Papa wa Jimmy yavuze umwanda nk'uwo, Jimmy ahita mugiga sokota. Ugize ngwi cyangwa nanjye nkahita mugiga kakara, cyangwa nkahita nkubika ingunguru y'imibyinde. Yesu we! Ongera uvuge icyo kijambo nge mpite nihekura. Nahita nkucurangira nge nkahita naguhindura po. Uzi kurushya nk'ubisaraka nywa.